njyewe nkiri muri arasesi na mbemereza gufunga ndahuye n'ikibazo cy'uburwayi nsaba arasesi ko yansezera kubera impamvu z'uburwayi ndagezaho insanga n'abaganga bamenye ibyo ngombwa by'akanama k'abaganga batatu bemewe na leta ndabitanga bagaragaza ko afite ikibazo cy'uburwayi muri koronike aho siyesi kugira ngo ifate umwanzuro wo kumusezerera ntabwo ari ko byagenze ahubwo yashatse no kumfasha kugira ngo natakaze akazi kanjye impindurire inshingano mu kumindiriza inshingano ntabwo ariko ibyo hose uko banyemeraga nagendaga aribyo nkora hari igihe bazihinduraga gusa ibyo nakoraga ntabwo byabaga bibangamiye umutekano ariko magingo aya ngaya uko ndushaho kumara igihe cyo gukoreshwa imirimo imwe n'imwe ndushaho kuremba haba nongeye gusabanya kwa perezida wa repubulika yuko bamfasha agasesi kansezerera kubera impamvu z'uburwayi bwanjye nanone nasubiye inyuma ho gato muri saba arasiyesi komiseri mukuru wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe igorora bisidipi rose mu isoni yaravuze ngo burandine utegetswe gukora akazi kose niyo wajya kurega kwa minisita keretse niyo uzajya kurega kwa minisita mu kindi gihugu atari minisitiri w'umuriro w'u Rwanda niba wenda atari ibanga sajenti w'ishyaka Brandine turi kuvugana uyu munsi we ikosa azi ko yakoze ni irihe murakoze cyane njyewe ikosa nakoze namenya n'umutima wanjye ndetse nanasabiye imbabazi ni ukuba narahamagariye umufungwa ufunzwe wamuhamagariye umuryango we ko namuhamagariye umuryango we kugira ngo bazaze kumusura icyo gihe rero bifatwa yuko banabana bagira mu nshuti nawe uwo mugororwa atarafunga twari tuziranye noneho njye banyuriye ku igororero kugira ngo mpansanga niho afungiye nibuka uburyo twabanye n'imeza yangiraga ataragongana n'amategeko ndamusora nkoresheje uburyo bwo kohereza amafaranga muri sosiyete ni ukuvuga ko amafaranga wamushyiriye kuri momo kuri kode y'igororero ni amafaranga yawe ni amafaranga yanjye ariko usereka bikosa arasesiyo yabifashe ngo nk'ikosa ariko ndavuga ni ese niba muvuga ngo nitwaje ububasha na refite kuki ntagiye ngo namuhereze mu ntoki kandi ko nari mfite kumugiraho andukana na babandi babeshya ababona ishuwadiri bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si ibi gusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe Waruzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa burya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi. Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi. Akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereye yo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi cyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788331317 cyangwa udusuraho dukorere imbere ya Stade Amahoro tugufashe. Ibihe byiza kumenyesha mukuru gihugu kwezi TV mudukurikiye muri mu Rwanda mu bice bitandukanye n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino ku isi. Hari inkuru ikomeje kuvugwa ndetse ikomeje guteza urujijo niyo abacungagereza bavuga ko bafungiye i Rwamagana bo bavuga ko bafunze nyamara RCSO ikavuga ko uburyo barimo gukurikiranwa atari ukubafunga ibindi bitavugwaho rumwe n'ibijyanye n'imyigaragambyo baherutse gukora binubira uburyo bafashwe twavuganye n'umwe muri bo wemeye gutanga
gutangaza umwirondoro we ndetse kubwe ngo yifuza ko byaruta bakamusezerera aho gukomeza gufatwa nkuko arimo gufatwa kugeza uyu munsi. Turavugana ku murongo wa telefone mwumve ikibazo kenetse n'uburyo ikibazo muri rusange cyaba bacungagereza gihagaze. Amazina yanjye nitwa Uwishyaka Blandine, nkaba ndi umwe mu bacungagereza bafungiye ku RCS Training School Rwamagana. Nk'uko bisanzwe na mbere ko twabagejejeho ikibazo cyacu kugira ngo mutubere ijisho, twafashwe ku itariki zirindwi z'ukwezi cumi n'abiri bibiri na makumyabiri na gatatu tuza gufungwa dukuye ku magororero atandukanye ndetse na RCS Headquarters. Tumaze amezi atanu nta mwanzuro twari twahabwa ku bijyanye n'ibyo twabajijwe. Imyigaragambyo ye ntabwo ari imyigaragambyo yabayeho, ahubwo hagati ya bagenzi bacu harimo abananiwe gufata amafunguro kubera ko kugira agahinda ko kuba bataza amakuru y'imiryango yacu n'abana bacu kandi birumvikana. RCS rero ntabwo yabifashe neza mwenda z'agahinda dufite, ahubwo yabifashe no kwigaragambya. Mwenda mu myigaragambyo, icyo isi myigaragambyo icyo mwakoze ni iki kugira ngo wenda umuntu ubyumva yumve icyabaye? Ikintu cyabayeho ntabwo twafashe amafunguro ya mugitondo n'aya saa sita kubera izo mwenda n'agahinda dufite byo kuba dutekereza uko imiryango yacu ibayeho. Hanyuma rero ubwo kubera ko n'ubundi turinzwe na polisi RPC, umuyobozi wa polisi mu ntara y'iburasirazuba yaje kutuganiriza atwihanganisha ngo twihangane biri hafi gutungana imyanzuro bayishyikirije RCS. Kugeza uyu munsi ubundi ku muntu utabizi ibintu mukurikiranyeho ni ibiki? Ku muntu utabizi ibintu dukurikiranyeho ni amakosa amwe n'amwe aba mu kazi bitewe n'akazi umuntu aba akora, nk'uko n'umuhinzi yajya mu murima akaba yakibeshyaga agakomeretsa wenda nk'urubuto ruri mu murima. Wenda kugira ngo wenda bisobanuke neza, niba wenda atari ibanga Sergeant Uwishyaka Blandine turi kuvugana uyu munsi, we ikosa azi ko yakoze ni irihe? Murakoze cyane. Njyewe ikosa nakoze namenya n'umutima wanjye ndetse nanasabiye imbabazi ni ukuba narahamagariye umufungwa ufunzwe. Wamuhamagariye umuryango we? Ko namuhamagariye umuryango we kugira ngo bazaze kumusura. Icyo gihe rero bifatwa yuko nabo nabagiranye ubushuti nawe. None ubu ukurikiranywe, urakurikiranywe mu buhe buryo? Ese ufite dosiye muri RIB bimeze bite? Uburyo nkurikiranywemo nanjye ntabwo nabasha kubisobanura ko muri aya mezi atanu tumaze aha ngaha nta dosiye mfite muri RIB. Muri make ntabwo tuzi uburyo nyine dukurikiranywe turi hagati n'ururimi. Uyu munsi amaherezo wenda bababwira ko bizagenda gute? Mbere y'uko twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi ku nshuro ya 2023 batubwiye ko minisita yabwiye RCS yuko bagomba kuduhereza imyanzuro tugataha cyangwa se hari ahantu n'amakosa bagahanwa, ariko ntabwo ariko byagenze. RCS yo yaraje umuyobozi mukuru wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe igorora DCP Rose Muyisoni aza tugize ngo aje kuduha imyanzuro, ahubwo atangira kongera kubaza bundi bushya akibaza se kuki mbere y'uko badushyikiriza izindi nzego bigaragara ko bari bigiye ubuhanga n'ubushobozi bwabo, kuki baba baravuguruje imyanzuro babahaye nyuma yo kudukoreraho iperereza RCS kongera ikaza kutubaza
kandi akaba yaratubajije imbere cyane yuko ari n'idufite cyangwa se yari idufite. Nkawe urugero turahera kubyawe kubera ko wenda nturi buvugira abandi ariko wowe ibyawe urabivuga. Nkawe uravuga uti nafashe telefone yanjye mpamagarira umufungwa bitemewe, mpamagarira umuryango we mba musabira ko bazaza kumusura. Ibyo urabyemera bivuga ko iperereza riri gukorwa ntibigoye kubera ko nyir'ubwite ubikurikiranywe harabyemera? Njyewe ntabwo iperereza ryanjye rigoye cyane kuko njye naburanye nemera niba bashinja kugirana ubushuti n'umufunga cyangwa se n'umugororwa abasobanurira uburyo iryo kosa nari kuze ariko nabwo kuri njye numvaga atari ikosa, ariko maze kubisobanukirwa neza kuba narahamagariye umufunga ndetse nkamwoherereza n'amafaranga muri sosiyare, ni ukuvuga ngo hari kode ya sosiyare nk'uko tujya kuvuza kwa muganga ukwishyura kuri momo ya kode kwa muganga. Nanjye nafashe amafaranga ndayamwoherereza ariko nyohereza mu buryo buroshisho. Wa muntu wo mu muryango yaguhaye amafaranga kuri telefone yawe urangiza uyoherereza umugororwa kuri kode ye? Oya, madore uko bimeze, ubwo uwo mugororwa atarafunga twari tuziranye noneho njye banyuriye ku igororero kugira ngo mpansanga nyabafungiye nibuka uburyo twabanye n'ineza yangiraga ataragongana n'amategeko ndamusora nkoresheje uburyo bwo kwanyereza amafaranga muri sosiyete. Ni ukuvuga ko amafaranga yamushyiriye kuri momo kuri kode y'igororero ni amafaranga yawe? Na amafaranga yanjye ariko RSSO yabifashe ngo gukosa, ariko ndavuga ni ese niba muvuga ngo nitwaje ububasha na RFT kuki ntagiye ngo namuhereze mu ntoki kandi ko nari mfite kumugiraho, ariko nkumva ko nyine nawe ntoki baba bamaze ikosa cyane ariko umuntu aba yarakoze amahugurwa bamubwira ibizira n'ibitemewe uwo rero bumva yuko ari ubushuti. Ndababaza se niba umuntu tudafitanye isano mu maraso cyangwa se mu miryango akaba ubwe amushoshozi namusura gute? Namufasha cyane ndi namusura kubera ubushuti twari dufitanye na mbere. Gusa maze gusobanurirwa yuko ari amakosa nasabye imbabazi zitaraza. Umaze kubona imbabazi hashize amezi atanu bakubwira ko bategereje iki? Muri kino yatubazaga uvuga nari kubaniye nemera amakosa ansaba imbabazi batubwira ko nibamara kubaza abacungagereza twese dufungiye hano bazakora raporo imyanzuro bakayitanga ubundi bakatumenyesha. Ubwo rero iyo timu yasoje gukora ibyayo ibihereza RSS yakaje iza kuducyura ngo ijya yongera gusubiramo iperereza kandi yakabaye n'ubundi yaratwibarije mbere. Muri make amezi atanu maze njye ku bwanjye ndabizi icyo nzira, ariko ntabwo nsanzwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Nk'uko na mbere twigeze kuganira ukavuga ko bavuga yuko muri mu mahugurwa, uyu munsi bwo RCS byibuze iremera yuko mufunze? Yego, irabyemera ko dufunzwe ariko yabanje kubihakana, ariko nyuma arabyemeye ko dufunzwe. Hanyuma abadukurikiye bumve neza ko naganiriye na Brandine turi kuvugana uyu munsi, ndetse akanavuga ati njyewe risike nzemera nzirengere ndemera kuvuga n'imyirondoro yanjye aho kugira ngo nzajye gutanga ikibazo cyanjye nihishe. Uyu munsi ntabwo ufite impungenge yenda zishobora kukubaho nyuma y'uko ugaragaje ikibazo cyawe, cyane ko n'ubushize wakigaragaje kandi ugaragaza imyirondoro yawe? Impungenge ntabwo ndahora kubigira n'umuntu, ariko mbonye neza ko turi mu gihugu cyiza kandi gifite umutekano ndetse gifite n'ubutabera. Ni ukuvuga ngo komiseri mukuru wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe igorora gipiroze mayisane araza kongera kubaza, asoje kubaza yarasohotse aganira n'abari baje kubazwa, arangije aravuga ngo niyo mwakigaragarya mukanga kurya ibyo ngibyo nta kibazo tubifiteho, uburinzi burahari, muzajye mutarya muzapfe. Ndagira ngo ndabwire ko imodoka yanjye iri hanze,
Wenda dusoza nyibutsa ubuzima mubayemo kugeza isaha uhereye kuri wowe. Ubuzima tubayemo kugeza ubu kuva twafungwa ntabwo umuntu avuga ngo arabwishimiye. Ntabwo umuntu yavuga ngo arabwishimiye kuko nawe kuvuzabira cyari ikibazo ntabwo kugira ngo uburenganzira cyane. Ndetse niyo tugiye kwa muganga dusigaye twamuka amapingu. Ndetse n'abacungagereza bato muri bagenzi banjye baza kubaho imbere y'iyo nteko yihagarariwe na gisigikirozo mu isoni baza bambaye amapingu. Mbere tuganira nakubwiye ko mu bacungagereza turi kumwe hano harimo abana baturazanye na bamama babo, harimo ababyeyi batwite ndetse umwe yagize ikibazo imbivamo kubera kurangaranwa yagerezwa kwa muganga ku gihe, ndetse undi usigaye yakuriwe nawe dufite impungenge yuko ashobora kuba yagira ikibazo kubera ihungabana ry'ibirimo gukuba kuri bagenzi bacu. Mu gusoza urasaba iki? Mu gusoza turasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda yuko yaturenganura, turahamya neza ko ubushobozi bwe n'imbaraga ze nk'uko ahaguruka akarengera igihugu n'abanyarwanda be mu gihe yari yabashije kubatunga atagishaka kubahungabanyiriza umutekano, natwe turamwinginze ngo nadufashe aturenganure kuko turarenganyijwe kandi imiryango yacu ibayeho nabi. Ikindi hagati aho ngaho njyewe nkiri muri arasesi na mbemereza gufunga nahuye n'ikibazo cy'uburwayi nsaba arasesi ko yansezera kubera impamvu z'uburwayi, ndagezeho insanga n'ingaruka abaganga bantumye ibyangombwa by'akanama k'abaganga batatu bemewe na leta ndabitanga, bagaragaza ko afite ikibazo cy'uburwayi muri koronike arasesi kugira ngo ifate umwanzuro ku nsezerera ntabwo ari ko byagenze, ahubwo yashatse no kumfasha kugira ngo natakaze akazi kanjye impindurire inshingano. Mu kumpinduriza inshingano ntabwo ariko hose uko banyemeraga nagendaga ari byo nkora hari igihe bazihinduraga, gusa ibyo nakoraga ntabwo byabaga bibangamiye umutekano, ariko magingo aya ngaya uko ndushaho kumara igihe cyo gukoreshwa imirimo imwe n'imwe ndushaho kuremba. Haba nongeye gusaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika yuko bamfasha agasesi kansezerera kubera impamvu z'uburwayi bwanjye. Nanone nasubiye inyuma ho gato mbisaba arasesi komiseri mukuru wungirije urwego rw'igihugu rushinzwe igorora disidipiroze mu isoni yaravuze ngo Brandi utegetswe gukora akazi kose niyo wajya kurega kwa minisita keretse niyo
ntibizaje kureba kwa minisitiri mu kindi gihugu atari minisitiri w'umuriro w'u Rwanda. Ese ihame jisho ry'abaturage n'abanyamakuru ko tuzi neza ko turi mu gihugu cy'umutekano, niba kuba perezida wa repubulika ko ntacyo dukora kugira ngo atushimishe nk'abanyarwanda bewe ndetse nk'abatuye u Rwanda. Tunahamya neza yuko ubutabera bw'u Rwanda nk'uko dusanzwe twumva amakuru ku maradiyo n'ibindi bihugu, u Rwanda ruza mu bihugu bya mbere mu kubungabunga umutekano w'abantu n'ibintu ndetse no kubahiriza ubutabera. Ni iyihe mpamvu umuyobozi yavuga gutyo? Nanjye mbese bisa nk'aho arimo kubiromatiza ngo njye nareka akazi ongire, ariko bitewe n'imyaka hafi 15 wariye leta ntabwo njye nareka akazi. Niyo mpamvu ndimo gutakambiranya kwa perezida wa repubulika unamfashe andengere. Ikindi nasoza nishinganisha ubwanjye ndetse n'umuryango wanjye, cyane cyane abana banjye babiri, mfite umuhungu n'umukobwa. Umuhungu yitwa Byiringiro Pacifique, umukobwa yitwa Iranzi Kirengarengira. Umwana umwe afite imyaka 13, umuto afite imyaka 6. Bagiye badindira mu mashuri kubera disibitoze mu isani kugenda nkemura abana bari hagati mu bihembwe. Ejo bagiye ndasaba dusinya ko perezida wa repubulika y'u Rwanda ndamwigeze nadufasha muri rusange nk'abacugagereza dufungiye hano, ndetse by'umwihariko nanjye ndamusaba ngo andenganure. Murakoze. Mu gushaka kumenya icyo urundi ruhande rubivugaho twavuganye na CSP Kubwimana Therese, ni umuvugizi w'urwego rw'amagororero mu Rwanda, maze adusobanurira imiterere y'iki kibazo nk'uko bo babyumva. Turashaka kumenya mbere na mbere ibivuga ko bigaragambije kubera imibereho yabo n'uburyo bafunzwemo byaba ari ukuri. Imyigaragambyo ntabwo yabayeho. Ariko bavuga ko hari abavuga ko hari abo twavuganye bavuga ko bafunzwe kandi bamaze amezi arenga 5, ndetse bavuga ko uburyo bafunzwemo butari bwiza, ko nta n'amadosiye bafite. Byo ntabwo ari ukuri. Nyine ikibazo ntabwo ndi nimba tubasha gutandukana gufungwa no gukurikiranwa ku makosa y'icyaha. Ko umuntu ufunzwe agira inzira anyuramo kugira ngo afungwe, icyo twita gufunga mu mategeko afunga, ndumva kizi nk'umunyamakuru. Abakozi bacu rero ni abakozi bacu bakurikirana n'amakosa, bari muri disciplinary center muri RSS training school, igihe bari muri gereza. Umuntu usanzwe bari muri gereza ntagerera rero tugera ku ishuri. Ariko abo ngabo uburyo barimo bo bavuga yuko ngo igihe bamaze bataramenya ibyabo basaba yuko ibintu byabo byakurikiranwa bakamenya aho byerekera. Ibintu byabo barabizi kuko birakurikiranwa n'abayobozi bari kumwe nabo. Numva ntabwo twavuga ngo ntibabizi, barabizi. Wenda amaherezo yabyo ni uko bizagera mu rukiko cyangwa ni ukubahana gutyo mu buryo buri nitanu nka RCS. Ntabwo ari ngombwa ko bijya mu rukiko, aramutse yarabonetse ko agira amakosa icyaha cyamujyana mu rukiko yashyikirizwa ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha, wenda bikagera mu rukiko. Ariko ntabwo gukurikirana amakosa muri RCS biba bigamije kujyana abantu mu rukiko, ko amakosa ya disipuline n'amakosa ajyana mu byaha ni ibintu bibiri bitandukanye. Ubwo rero buri wese uriyo afite kese ye ikurikiranwa, umwe ukwiye undi ukwiye, ntabwo wabikomatanya ngo uvuge ngo umuntu ngo afite ngo ndavuga ngo bose bazarajyana mu rukiko cyangwa se nzarajyanayo. Urumva nategereza tukareba uko bizarangira. Ariko muri iyo training center barimo hari abavuga yuko batitabwaho uko bikwiriye, nk'abavuga ko bafite ikibazo cy'uburyo bavurwamo, ko batavuzwa nk'uko bikwiye. Ariko se ni gute umuntu atavuzwa agihembwa agifite n'amahugurwa? Urumva byo ngibyo bishoboka? Umuntu uravuga ko avuzwa neza, nawe ati navuze n'uko ngira umuti, navuze n'uko n'uko n'uko. Clinic school ifite imodoka zajyana abarwayi kwa muganga, biramutse bibaye ari ngombwa ifite dispensary. Ntabwo rero icyo ngicyo ari cyo. Kabye inzozi zawe, ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza, irimo iyegereye inyanja n'iteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho.
aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike na uryoherwe n'iki gihugu gifatwaho mu rwamo mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Faransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo. Ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi migi ya Bikira Mari. Abifuza kwiziza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kira Bob France, ton plus beau cadeau. Waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada? Ubu wazikabya hamwe na Kira Bob France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kira Bob France kandi ifasha abifuza gutumiza ibintu bigezweho i Burayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Ku bindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe.